Ndashima Imana kubwa mushumba, Uwiteka Imana kugirira neza. Iri torero Imana itugirira imbabazi. Nuwari utaratunganya ibye, umwuka wera mugenderera atunganye ibidatunganye. Umutwe w'ijambo ravuga ngo tunganya ibidatunganye ibindi biharira Imana. Haleluya. Amazina ni Karemera James. Ndi umugabo ufite umugore uyu n'abakobwa batatu n'abahungu batatu. Imyaka y'ubusore bwanjye ni 63. Itariki 26 z'ukwa 10 uyu mwaka nzaba nujuje 63. Niko bimeze. Navutse 62 mu kwezi kwa 10 ku itariki 26. Haleluya. Imana yangiriye imbabazi, ubu mfite abakwe n'abakazana. Haleluya. Muzeyi nabwo yatumye niga cyane kubera inka, ankura mu ishuri ngo nindagire. Birangiye baranshakira, byari ku itegeko. Mbere badushakiraga kubera itegeko, ntabwo rero wahitagamo. Ariko nabyo aho barebaga nibyo bari bashyizeho inyungu, ariko nabyo ni umugisha. Haleluya. Ubwo nkaba afite abuzukuru 10. Yesu ashimwe. Shigaje abahungu 2 batarashaka, abakobwa 3 n'abashingiye, n'umuhungu wanjye umwe w'imfura nawe afite umudamu. Abahungu 2 nibo nsengera. Muzi sengesho njya mbasengera. Njya sengaga Imana izabahereza abadamu bakijijwe cyane. Haleluya. Kandi bazave mu bwoko bwubaha Imana. Haleluya. Umutwe w'ijambo ravuga ngo tunganya ibidatunganye muri wowe, ibisigaye ubirekere Kristo. Haleluya. Ndongera gushimira Imana kubw'ijambo ndize yatwigishije. Yatwije amagambo yo kwiyeza no kwihana. Yesu ahabwe icyubahiro. Kandi mu by'ukuri kambabwire itorero rya Kristo. Ndongera gushimira abahimbarisha n'abaririmbyi, Uwiteka bagirire neza. Imana ibicira imigambi y'incakura. Haleluya. Imana yacu igishobora kwica imigambi y'incakura. Umwanzi Satani, uyu munezero, ubu bumwe twari turimo, uburyo twari dutumbire kugira neza kw'Imana, umwanzi umubi yabibona biramubabaza. Niyo mpamvu dukwiye gusenga, tugahora twiyeza, tugahora turi maso, kuko uyu munezero ntabwo ashaka ku itorero riwugira. Nahoze nekereza nariko ubu bumwe buri mu rusengero, abantu iyo batashye barakomeza bakabugira. Niyo mpamvu itorero burya, itorero ni urugingo rumwe, turi ingingo nyinshi kugira ngo twubake umurimo wa Kristo. Ariko hari Satani yariganye itorero. Haleluya. Umukristo mu itorero nkaha agahura n'ikibazo kikabice wenyine. Kandi mwaza kuririmba, mwaza gutarama nkuko, mugahuza ubumwe n'umunezero. Ariko mu kibazo cya mwene so nimugihurizeho ngo mugihushireho amaboko mwese. Satani ibyo nibyo atwima. Satani aravuga ati muhimbaze, muramye, muvuge indimi, ariko mureke kwera imbuto. Nicyo Satani, kuko agakiza ni imirimo. Ntabwo ari indirimbo, ntabwo ari ugufata mikoro ngo mbwirize. Agakiza ni imirimo, ni ukwera imbuto. Haleluya. Kuvuga indimi no guhanura no kugendesha ibimuga na titire z'amazina, ibyo nabwo biduhesha ubugingo. Ariko ibindi ni impano kugira ngo Imana imenyekane. Ariko yewe nawe turasabwa, turi ibiti by'ingirakamaro byera imbuto, cyangwa umurima twatewemwo twabaye ibirumbo. Haleluya. Bwira mugenzi wawe uti Imana zo gusirimba gusa. Wagitiwe cyatewe mu murima wa Kristo, sirima wera n'imbuto. Vuga ubutumwa wera n'imbuto. Hanura wera imbuto. Ufite impano yo kusengera abarwayi bagakira, basengere bakire, ariko nyuma wera imbuto zishimwa n'Uwiteka. Mwera imbuto. Kristo nabwo azambaza ko navuguza ubutumwa,
azambaza imbuto neze. Abashonje warabagaburiye, abambaye ubusa warabambitse, wacumbikiye abameneshejwe. Yesu ahabwe icyubahiro. Simvuga ngo guhimbaza no kuramya no kuvuga ubutumwa ngo ntabwo bifite agaciro, ariko biba byiza cyane iyo hariho imirimo myiza. Haleluya. Ese muzi ijambo haleluya icyo risobanuye? Ninde urizi ngo arimbwire? Risobanura iki? Bibe bityo tujye muri Bibiliya. Oya, Zaburi 105 hepfo ku mirongo isoza, haleluya bisobanura gushima Uwiteka. Haleluya, haleluya. Itorero ni Miracle Center, hari Rwimiyaga Nyendo Miracle Center. Yesu ashimwe cyane. Uwiteka Mana ndagushimye ngo haye icyubahiro. Ciye bugufi imbere y'iri teraniro Mana, unkoreshe uko bikwiriye. Mwuka wera umanuke kugira ngo kuri wa munsi buri muntu uri bwumvira ijambo rishobore kugira icyo rimumarira. Kuri wa munsi Data niwerekanwa tuzase nawe, ntituzakorwe n'isoni. Uturinde kuba igiti cy'umutini gitoshe wagiye gushakaho imbuto ukazibura, warangiza ukakivuma kikuma. Mana, kizitorero ryawe rireke kugaragaza gutoha kw'amababi gusa, ariko wajya kugisura ugasanga nta mbuto. Mana, utubabarire kandi utugirire imbabazi. Ciye bugufi ngo haye icyubahiro, ni mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Reka mbabwire, habayeho umuhanuzi umwe ngo aza mu itorero aravuga ngo Imana yanyeretse bishop agiye kwitaba Imana. Bavuga ngo katika jina la Yesu. Haleluya. Bavuga ngo ni bishop w'itorero. Haciyeho igihe gito hapfa umukecuru w'umwinginzi w'umunyamashengesho. Haleluya. Rero uyu mukozi w'Imana yavuze ngo biragatsindwa Methodist kuba iguha icyubahiro, isi ikaguha icyubahiro, ariko ijuru ritakuzi. Kadusoma Abaroma 2. Gutabarwa kwacu, Dawudi yari umwami. Reka mbabwire, tureke ibintu bidukikije bireke kudutera ubwibone. Yesu ahabwe icyubahiro. Niba uri mu nzu y'igipangu, niba ufite amadolari, niba ufite ibiki byose ibyo wagira, ufite degree, ufite masters, ufite doctora, usobanutse, ufite ubumenyi, ibyo ntabwo byaguhesha ubugingo buhoraho. Icyaguhesha ubugingo buhoraho ni ukwiyeza imbere y'Uwiteka Imana Data. Twese uko turaha, mu myaka dufite, uko tungana, ubumenyi dufite, Yesu ahabwe icyubahiro. Imana iridukeneye ko twitegura nk'abageni. Abacuranzi muri abageni, abavuga butumwa muri abageni ba Kristo, ababishop n'abareveranda muri abageni. Twese Data buja n'umwe, kandi wadukoye ni Kristo. Yadukoye amaraso ye, yatanze amaraso y'igiciro. Haleluya. Abaroma 2 murongo wa 4 ugeze ku 11. Ijambo ry'Imana rivuga ngo, umutwe w'ijambo rivuga ngo tunganya ibidatunganye, ibindi ubiharire Kristo. Haleluya. Urembejwe n'ubukodesha, urembejwe n'imyenda haraho waba uyifite. Urabona ugeze mu gihe cyo kubaka urugo, ariko urabona utazi aho bizaturuka. Wowe tunganya ibidatunganye, ibindi ubirekere Kristo, arabishoboye. Haleluya. Twagiye kabiri umurongo wa 4. Paulo yandikiye Abaroma igice cya 2 umurongo wa 4 yego kugeza ku murongo wa 11. Yego. Aravuze ngo kandi usuzugura ubutunzi bwo kugira neza kwayo, yego, nubwo imbabazi zayo, nubwo kwihangana kwayo. Tuzi yuko kugira neza kw'Imana ariko kukurereza kwihana. Kugurehereza kwihana. Kugira neza kwa Kristo, kugira neza kw'Imana Data kuratureshya. Ijambo kureshya ni nk'ukuntu inka ziba zifite igisi.
noneho iyo mwamufite iyo wenda kugurisha none ukazizanira umunyu zose zikaza, iyo wahisemo kugurisha bakayishyiramo umugozi. Buryo wowe wayireheje ngo bayishyiremo umugozi itirukansi. None kugira neza kwa Kristo cyangwa kw'Imana Data ntabwo kujya kutureshya kudutwara mu gucumura, ahubwo kutureshya kudukura mu byaha, kuturehereza kugira ngo dufate umwanzuro duhinduke twihane. Niyo mpamvu tudakwiye gusuzugura Umwuka Wera yakurehereza kwihana. Kristo araduherehereza kwihana, araturehereza kwiyeza. Turi mu bihe bya nyuma. Kristo ari hafi gutungurana agatwara itorero. Haleluya. Mu byo dupanga n'imishinga dupanga, jya uvuga utariko ibyo nkora ibi mu gicuku itorero ryagenda, ibyo nkora ibi ndi mu nzira Kristo yanjyana, ibyo nkora ibi ejo bundi itorero ryagenda. Ese ko nari ikiranura na mwene data, ese ko naratanga imbabazi, ese nenda kubabwira jewe nigeze kubuhemukirwaho n'umukozi w'Imana. Aramemukira ndamwinginga ndapfukama ariko wambabariye. Umwanzi Satani amwemeza kungirira nabi. Birangiye ndababara. Buri umuntu kugira ngo akomeretse umutima wawe bishoboka yagukubita urushyi. Mukanya aragukubita ukokerwa cyangwa ukareba inyenyeri ziratamba mu maso, nyuma yaho bikarangira. Ariko urushyi rw'igikomere cyo mu mutima ni rubi. Igihe kiragera banyakira ngiye kubwiriza nk'uko jye narategereje ngo azansaba imbabazi. Ijwi rikamanuka ngo nubwo ugiye kuvuga ijambo ryanjye wanze kubabarira. Nkabwiriza mfite igikomere, mfite urubanza. Bimbaho inshuro ebyiri ndangije ndiherera mu bazima, Mana nkora iki? Ko yewe niteguye kumubabarira. Buriya ntuzigere uvuga ngo iby'Imana urabizi urabisobanukiwe. Naho waba warize theology, ukiga minology, ukiga byose, ariko Mwuka Wera niwe shuri rya mbere. Igihe ndaho Mwuka Wera arambwira ngo ibuka Kristo ari ku musaraba. Yavuze irihe jambo? Ntabwo yavuze ngo Data bababarire kuko ibyo bakora ntabwo babizi. Babarira mwene so wari we wese. Babarira kugira ngo nawe uzabone kubabarirwa. Uhagaze imbere ya ntebe ukeneye ko Imana iguhindurira ubuzima mu buryo bw'imibereho. Ibyo ariko si byo byibanze. Ibya mbere ni ukubona Kristo wejejwe uko Kristo abishaka. Yesu ashimwe cyane. Ibi ngibyo kubona amazu n'amamodoka n'amafaranga n'iterambere n'abana kwiga amashuri meza, ibyo ni inyongera. Ariko igishoro cya mbere, kapito ya mbere, Yesu ahabwa icyubahiro, ni ukugenda uko Imana ishaka kugenda. Ibisigaye biharire Kristo. Tunganya ibidatunganye muri wowe, tunganya ibidatunganye mu rugo rwawe, tunganya ibidatunganye mu bana bawe, tunganya ibidatunganye mu bavandimwe bawe. Ibindi ukeneye mu buzima Kristo azi ko bikeneye byose. Kandi yavuze ngo yego, nta muntu uvuga ngo ya. Yesu ahabwa icyubahiro. Jewe sinarinzi ko umuntu wagarukiye muri primaire ya 6 yakurira indege. Yesu ahabwa icyubahiro. Jewe najyaga njya mu mujyi niyambariye rugabire murazizi, za nkweto bakeba ku mapine y'imodoka. Kandi ubwo kubera ubuhumyi bwo kwibera mu nka ndi umushumba, nari mfite amafaranga n'andi mafaranga. Ariko kubera bwa buhumyi bwo kwibera mu gasozi ku Gikumba, mwumva ko kwambara rugabire nko mu mujyi Kampala nacyo bimbwiye. Nari meze nka babandi babandi baturuka Tanzania, babandi bafite udukweto bacuruza. Buri ikibazo si uko badafite amafaranga, ikibazo ni mu mutwe. Yesu ahabwa icyubahiro. Haleluya. Ikibazo si uko Imana tuyanze, ikibazo si uko tutazi ko kwihana bidufasha. Ikibazo ni uburozi umwanzi Satani yasize muri wowe. Haleluya. Nukurinda kukubwiza ukuri. Ntabwo ndibukubwire ngo mbonye Imana igiye kugukorera igitangaza. Ntabwo ndibukubwire ngo Imana iragukunda. Ariko Imana ikigushakaho, tunganya ibidatunganye muri wowe, ibindi biharire Kristo, ibindi biharire Imana. Yesu ahabwa icyubahiro. Soma mwene data Murongo wa 5. Ego.
ariko kuko ufite umutima unangiwe buriya umuntu ufite umutima unangiwe utihana ntabwo ajya amenya ko yacumuye, ahubwo ibicumuro bimuhindukira umuco, agasambana akumva ari ibisanzwe, akagira ishyari akumva ari ibisanzwe, akandikira umukobwa meshaje, kandi meshaje amwandikira aramuroga mu bwonko, nta nubwo yenda kujya gufata irembo, aramutesha umutwe. Ni igikoresho cya Satani. Hari abantu usanga ibyaha byarababereye umuco. Yesu ahabwe icyubahiro. Ariko Imana irakubwira uyu munsi ngo tunganye ibidatunganye muri wowe, ibindi byo wifuza byose ubirekere. Kristo arabishoboye, arabishoboye. Kuba ugenza ibirenge utaba ufite imodoka ntabwo Kristo bimunaniye. Kuba utarabona inzu yawe bwite ntabwo ibyo binaniranye. Ariko banza utunganye ibidatunganye by'ingenzi, ibindi biroroshye, ibindi biroroshye. Soma tugende. Kuko ufite umutima unangiye, utihana wirindirije umujinya uzaba ku munsi w'uburakari. Umunsi w'uburakari uregereje, ubwo amateka y'ukuri y'Imana azahishurwa. Umva badine data, ntabwo ndi umuntu wize cyane, ariko njya ngerageza gukurikirana. Ndasoma mu Byahishuwe 16 umurongo wa 12 ngo mbona marayika w'Uwiteka ngo asuka urwabya ngo ku ruzi runini Ofurati, ngo rurakama kugira ngo inzira y'abami b'iburasirazuba inzira yabo itunganywe. Muzi ko uruzi rwakamye? Muzi ko abamarayika b'Imana batangiye kumena inzabya? Kugaruka kwa Kristo kuri hafi. Reka duhangayikishijwe n'amafaranga n'ubukode, kwigisha abana bige cyangwa barorere, ariko mureke tuharanire kubona ubugingo buhoraho, kuko igihe kiregereje. Haleluya. Umugezi wa Ofurati warakamye, intambara hirya no hino, amakwe, ibiki byose, ubwibone, kwishyira hejuru, ubwenge bwaragwiriye, kutumvira, kutubaha ababyeyi, byose byarashobotse kuko Kristo ari hafi. Yesu ashimwe cyane. Jewe nahoze mvuga ngo niba byashobokaga mwakajye mugira igitaramo cya buri munsi buri mugoroba, cyangwa byaba bishoboka mukagira abanyamashengesho basimburanwa, hakaba abasenga ku wa mbere, hakaba abasenga ku wa kabiri, ku wa gatatu, mukarinda mugera ku wa gatandatu no ku cyumweru musimburanwa. Niyo baba babiri, igicaniro cyo mu nzu y'Imana nikizime, nkuko cya gihimbano kivuga ngo umuriro w'Imana ntukagire ute, ntukazime. Nenda kubabwira umuriro wo kwa Satani mu iteraniro ry'umubi, ntabwo umuriro igicaniro cyabo ntabwo kijya kizima. Barara batarama, barara babyina, banywa amayoga buri joro muri Kampala hanga, buri kabari kose baba babyina bahimbaza umwami wabo, kandi bakora ibyo bashaka akakora. Yesu ashimwe cyane. Barara bakora mabi yose kuko bayobowe n'imbaraga z'isi. Ariko itorero ry'Imana bahera ku wa mbere kugeza ku cyumweru, abitwa ngo baracyafitemo akabaraga, ugasanga bagira amashengesho y'iminsi ibiri mu cyumweru. Ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye, dutunganye ibidatunganye muri twe. Yesu ahabwa icyubahiro, duhereze Yesu icyubahiro. Haleluya. Ndashima Imana yangije muri iri teraniro, ndashima Imana ku bwa mwese, ndashima Imana ku bw'umushumba, ndashima Imana ku bwa Kristo wamennye amaraso. Jewe nkanjye wari injiji, wari mu mwijuru curaburindi, abandi numvaga barabaye abanyagatolika, abaporoso. Jewe nta dini nari nifitiye. Idini kwari ukuragira no gukamana habindi. Umuceri twawuryaga kuri Noheli, ubundi twararasaga, ubu nzi kurasa ikiremve n'indukizi, twararasaga. Ndabibwira urubyiruko nabwo bizi. Haleluya. Ariko Kristo nanjye muri uwo mwijima w'icuraburindi yarazi ko nzahagarara nkavuga izina rye. Muri ayo mashuri make, muri 84 bamfatiye guru, banguramwe ishati saa 6 bashaka kunkataho ijosi, kujewe ndi Museveni. Umwe aravuga ati zana imbunda, igiswahili cyabona leta bunduki pigeri chachi. Mugenzi wote unaribu richachi ya nini? Leta panga.
panga n'umuhoro. Yesu ahabwe icyubahiro. Saa sita bankuramwe ishati, banyicaza hanga, banywa kanyanga. Umwe aragenda ariruka nkazana umuhoro nuruka inyuma, aranda ariko umuhoro ufatiraho. Ntegereza kumva akeba. Icyo gihe nari narakizwe. Imana yabwitoya, igihe cyawe cyo gupfa ntikiragera. Barongera baramfata, bamfungira mu kigo cya gisirikare. Nabwo banyita inyeshyamba ya Museveni, aho bita West Nile muri Arua. Natungutse mu gitondo, ingabo ziri kuri parade, bankubise amaso. But hii Mukebeni kabisa, wanacyura yake, hii Mukebeni kabisa. Nari nyiri umusore mfite nk'imyaka 25. Yesu ahabwe icyubahiro. Imana ntabwo yemeye ko mpfa, naho Imana irahankura. Yesu ahabwe icyubahiro. Rero ko buriho si ubwenge bwawe, si n'imibare, si ukuri umunyamwuka, si ukuri umunyamashengesho, uriho kubera umugambi mwiza Imana igufiteho. Yesu ahabwe icyubahiro. Icyo dusabwa jewe nawe, dutunganye ibidatunganye muri twe, ibyo dukeneye byo ntabwo bitugomba kuturazishinga. Yesu yaravuze ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi ni inyongera. Kwambara ni inyongera, kurya ni inyongera, abana kwiga ni inyongera, kubona inzu ni inyongera, imodoka ni inyongera, guhumeka ni inyongera. Ariko icy'agaciro ni ugushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Oya, gukiranuka ntabwo ari ukwifata utya. Gukiranuka si ukurambika inda hasi. Gukiranuka ni ukwanga icyo Kristo yanga ugakunda ibyo akunda. Niyo mpamvu rya jambo ryavuzwe muri Matayo 7:21 ngo abavuga ngo mwami sibo bazajya mu bwami bwo mu ijuru, ngo keretse abakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Abandi baravuga ngo twirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, twahanuraga mu izina ryawe, twasengeraga abarwayi bagakira mu izina ryawe. Yesu aravuga ati wewe wacha ujanja, iriya ni impano nabahaye, ariko mwebwe mwananiwe gukiranuka. Nimumve imbere nabwo nigeze mbamenya. Biratangaje kuba mbahagaze imbere. Ejo Imana ikambwira ngo nabwo yigeze imenya. Imana imfashe kandi ngirira imbabazi. Haleluya. Mureke dusenge, Kristo dutera urushinge rwo kugira ngo ugwikinya, karande za kamere z'umujinya, z'ishari, z'ubwibone zose zipfe, Kristo abari gusigara muzima mu buzima bwawe. Haleluya. Duhereze Imana icyubahiro. Aho uvuka naho cyahakumarira, kuba uri umugaza cyangwa uri umunyabyinshi, kuba uri umuki, ibyo ntacyo byakumarira. Ariko icyagira icyo kikumarira niko Kristo yakwishimira. Soma tugende nshuti y'Imana. Murongo wa 6. Yego. Kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Hagararaho. Buri Imana ntabwo umuntu imirimo akoze yose arayishyurirwa. Buri ibyo ukora byose biri ku rutonde. Imana buriya ni inyagahunda. Rimwe narasengaga, nari mfite ikibazo cyo gusubiza ubutaka hectare 5. Njya ku pastor w'inshuti yanjye bita Joseph Gatemari hari i Kanombe. Njya amashengesho ndataka ndarira, ndafite aho ndi bukura ayo mafaranga ari bugaruza ubwo butaka. Sinziriye nijoro, Imana irambwira ngo ibutse Imana imirimo. Niryo jwi nabwiwe, nkangutse ntangira kuyibutsa imirimo, ntangira kuyibwira ibyo nagerageje gukora byose. Hanyuma Imana iraza imisezerano, irangije iranambwira ngo nakurinze urupfu. Nibuka igihe bendaga kunkata ijosi, nibuka igihe bafungiraga muri gereza y'abasirikare, ndibuka kuba uriho uyu munsi si uko ufite imibare mu mutwe wawe, kuba uriho uyu munsi si uko uri umusenzi cyane, kuba ugihumeka si uko uri umucuruzi cyane, kuba uriho si uko uzi kwizibukira, uriho kubw'intego. Iyo ntego y'Imana ukwiye kwiha agaciro, ugahindura, ugatunganya ibidatunganye muri wowe. Ibyo ukeneye mu buzima bwa buri munsi birekere, Kristo arabishoboye. Arabishoboye. Jewe nimukanye nk'ijana nzitwaye i Rwanda zirashira, nari mfite iduka birashira, nahingishaga tractor birarangira, ariko abana bize nta nka mfite nimwe. Imana ishaka kugira ngo ikumare amarere no kwishyira hejuru, igushyira hasi ugatangira kuri zero. Abana bize na n'ihene mfite. Nigize kubwira madamu, nariko ndashaka kiriya kibanza, ubwo buhamya nabo haye Kinyoni. Nari mu kazu gahengamye k'ibiti k'ibyondo,
utareba narimbye nambaye aka kantu ariko imvura yajyaga ijya kugwa nkavuga mana inzi ko imvura ari nziza ariko yicishe hariya. Yesu ahabwa icyubahiro. Iyo mbivuga ntabwo binkoze isoni, nigeze kubaho hejuru irongera icisha hasi nabyo ndabibona. Wowe uyu munsi wagiriwe ubuntu ukaba uri mu nzu yawe, wari ukwiye gusengera batarazibona. Najyaga mbwira Imana ngo Mana iyi mvura ni nziza ariko yicishe hirya, kuko warararamaga ukareba inyenyeri ukazibara ukareba ukwezi aho kujya. Impamvu ne yiha amabati yari yaratobaguritse. Haleluya. Yesu ahabwa icyubahiro. Yesu ahabwa icyubahiro. Ariko muri ibyo bihe by'ubutayu nagize imbaraga, nagize kwizera, narasenze. Amen. Ariko buriya Yesu akamubwira niyo yagusanga kuri 0 arakuzamura akagushyira kuri miliyari. Ariko ikibazo ni ukudatunganya ibidatunganye muri twe, kandi utagira ngo ni ugukora jaride cyangwa tera indabyo. Muri wowe mutima wawe niho hari ikibazo, intekerezo zawe. Abasore, inkumi, abagore bato, YouTube, haleluya, Instagram, TikTok. Buriya mwari muzi Satani kababwirira ibanga, ajya avuga ubutumwa bwe atanavuze cyane, silent, buhoro, kandi yaranze agafata ibitekerezo byawe n'amarangamutima akayaherana. Kuramya ibishushanyo n'ibigirwamana nukurora biriya bintu bidakwiye kurorwa kuri ziriya telefone, n'uburozi kandi nivuga butumwa rya Satani. Kuramya Imana nta kindi nuko ugira ikintu kigutwara mu minota 5 ari cyo ureba kandi ari cyo utekerezaho. Ibyo umuzungu ita feeling, mbega ukumva ibyiyumviro byawe byatwawe. Buriya waramije Satani kare. Satani afite imikorere, afite imikorere itangaje. Ntabwo asakuza, ibyo abishyira buhoro buhoro, kandi yarangiza ugasanga yagufashe yaguheranye. Fashion and designing. Yesu ahabwa icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Njya ndora amatorero amwe no muri Kigali njya nyabona ugasanga umucuranzi nk'uyu afite za dread. Abapastori ngo ni umucuranzi. Bari abagabo, bari abantu bafite dread. Dread ni design iva underground, iriho imbaraga zikuzimu. Washobora gucuranga inanga, imyuka mibi muriho igafata itorero. Yesu ahabwa icyubahiro. Satani arimo arakora cyane, arimo araramya abantu, abakozi b'umubi barimo bararamya bafite igicaniro kitazima, ariko igicaniro cya Kristo nakariro kagira gatya gake. Ubundi muri ibi bihe by'imeruka, muri ibi bihe bya nyuma by'itoro ryenda kujyana, muri ibi bihe twari dukwiye gukanguka tukajya tugira amateraniro y'amashenyi guhera ku wa mbere ukageza ku wa mbere, ukwezi kugashira ukundi kugataha, kuko turi mu gihe cy'umugeni kujya gushingirwa uwamukoye. Yesu ahabwa icyubahiro. Umugeni uzaba adafite amata, uzaba udafite amavuta mu matabaza ngo asanganire umukwe, azasigara inyuma y'urugi. Haleluya. Ibihe biraducira amarenga, ariko twe ntabwo dushaka kubireba nk'abarokore. Ibihe birageze, babarira uwaguhemukiye, mubabarire cyane ndetse upfukamye. We nibwo yaba araguhemukiye naze kugusaba imbabazi, tera intambwe umusange. Jewe ubwo nateye intambwe, umukozi w'Imana, ndagenda mujya imbere ntamubwira ni ikintu kinzanyije kuguha imbabazi kandi mbikuye ku mutima. Igitangaje, iryo jwi nabwo ryongeye kugaruka ryo kumbwira ngo ugiye kunkorera ariko wanze kubabarira. Mubabarire kugira ngo muzababarirwe, mukunde bagenzi banyu kugira ngo namwe muzagirirwe neza. Ufite ishati imwe umuhereze, ugiye kuburara umugaburire. Ndetse kamabwire nk'itore twari dukwiye kumenyana ubuzima turimo. Uko turi hano twese si uko ubushobozi bungana. Buriya hari ministeri itorero ryatakaje. Mu itorero mu gihe cy'intumwa, Yesu ahabwa icyubahiro, itorero ryajyaga rikora competition y'amafaranga, bagafasha abera bo mu itorero bakurikije uko bakennye. Yesu ahabwa icyubahiro.
niba Imana uyu munsi yaraguhaye umucyo n'umugisha, wari ukwiye kumenya mwene data uri mu butayu, kugira ngo abone ifunguro ry'umunsi umwe ashima Imana, ukwiye kumumenya, ukagenda ukamugura agafuka k'akawunga bucece. Kandi burya ntimugakorere neza abantu ngo mugende muvuga ubutumwa yuko mwakoze ibitangaza, ahubwo jya ugenda gake ukagura ugashyireyo, nurangiza wivireyo. Nta kindi kizadutwara mu ijuru, ni imirimo. Kuva uyu munsi ndabinginze barokore, mureke twihane, twongere twigarurukemo, tugaruke ku murongo wa Kristo, ku rufatiro. Yesu ahabwa icyo ngo abubaka kuri urwo rufatiro, hari abasizeho ibikenyeri, hari abasizeho amatafari. Yesu ahabwa icyubahiro. Urufatiro rwa Kristo urwubatseho iki? Urashyiraho ibyatsi n'imvumba cyangwa urashyiraho itafari n'izahabu? Haleluya. Duhereze Imana icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Soma vuba, ibihe byanjye biramfasha. Umurongo wa 7 yaravuze ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro, abashaka ibyiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora. Hagararaho. Abashaka ibyiza n'icyubahiro n'ubudapfa babishakisha gutera haleluya. Babishakisha iki? Gukora ibyiza kandi badacogora. Urashaka ubudapfa. Iyo bavuga ubudapfa, si uko utazapfa ngo bagushingure, ni ukugira ngo kuri wa munsi nujya kuzuka uzazukire kubona ubugingo buhoraho. Ubundi umurokore yapfuye ntabwo abapfuye abasinziriye, kuko niba agiye akiranukira Imana, niba agiye afite imirimo myiza, ntabwo azapfa, ahubwo azakangukira kubona Imana, azakangukira kubona ubugingo buhoraho. Mureke rero ducunguze uburyo umwete. Haleluya. Nimukareke umushumba ajya gufata credit muri bank kubera ibibazo ko byamurenze. Mufatane urunana mu mushyigikire, namwe mushyigikirane. Yesu ahabwa icyubahiro, kuko turasenyera umugozi uyu. Soma twihute. Izabitura ubugingo buhoraho. Izabitura iki? Ubugingo bugira bute? Buhoraho, eternal life. Izakwitura ubugingo buhoraho nukora ibyiza udacogora. Ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro n'ubudapfa babishakishe gukora neza kandi wicogora. Yesu ahabwa icyubahiro. Imana nayo izakwitura ubugingo buhoraho, kuko Kristo ajya kugenda yabwiye Imana ati ndashaka aho nzabane nabo. Ubutumwa bwa Yohana 17 Yesu ahabwa icyubahiro niko havuga ngo sabisi kuko nanjye nari uwisi. Yesu ahabwa icyubahiro. Haleluya. Ngo kandi abisi barabanga kuko atari abisi. Yesu ashimwe cyane. Kristo icyatumye amena amaraso ku musaraba, aragira ngo yewe nawe tuzicare nawe mu bwami bwo mu ijuru. Ibi bisirimba musirimba hano tuzasirimbane nawe, izi ndirimbo tuzaririmbane nawe, kuko ngo mu ijuru ubutumwa buzahagarara ariko indirimbo zizahoraho. Soma tusoze. Umurongo w'8. Ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice, ntibumvire iby'ukuri. Erega hari abantu batajya bashaka kumva ijambo ry'ukuri, ahubwo bakumvira gukiranirwa. Ariko ikibabaje abantu basigaye biziba amatwi. Biriya Paulo yahanuye muri Timoteyo wa 2:4. Umuntu akiziba amatwi irari ry'ubuhehesi n'ikinyoma n'ubwibone no kwishyira hejuru no kutababarira, akaba ari byo yumvira cyane kuruta kubabarira. Yesu ahabwa icyubahiro, kuko umwanzi aba yarangiye kugushyiramo indobani nk'uko umuntu aroba ifi. Ugatera rero yakavuga ati yitera ariko ndagufite, himbaza ariko ndagufite, sirimba ndagufite, vuga ubutumwa ko mbahagaze imbere ariko ndagufite. Wanze kubabarira, ndagushyizemo indobani, nzaba ndeba kuri wa munsi yewe nawe uzatwara undi. Yesu ashimwe cyane. Bwira mugenzi wawe utikuremo indobani ya Satani, yikuremo yiyambure hakiri kare. Soma dusoze. Izabitura umujinya n'uburakari. Izabitura umujinya n'uburakari n'amakuba n'ibyago. Nibyo izateza umuntu wese. Nibyo nzateza umuntu wese ugira ute? Ukora ibyaha. Wereye ku muyuda ukageza ku mugiriki. Uhereye kuri minisitiri ukagera kuri nyumba 10. Ariko ubwiza n'icyubahiro n'amahoro
nibyo izitura umuntu wese ukora ibyiza. icyubahiro n'amahoro nibyo izitura umuntu wese wera imbuto zikwiriye. uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki. kuko imana itarobanura abantu ku butoni. kuko imana nijya ikora icyaha ngo irobanure umuntu ku butoni, kandi imana ntabwo igiriganya. izaguhembera imirimo myiza wakoze, iguhembere n'ibibi wakoze, buri muntu agabana uko yakoze. Haleluya. Amahoro ya Kristo abane natwe. Kubera amasaha na gahunda, Bibiliya ivuga ngo abica gahunda nabo bacyahwe. Ndashoje. Amaraso ya Kristo abatwikire kandi abagire neza. Murakoze. N'umugaragu w'Imana wasomye Bibiliya mu mukomera amashyi. Uwayoboye gahunda mu mukomera amashyi. N'umushumba wacu mu mukomera amashyi. Buriya wari kuzi kwakira umuntu ubonye bwa mbere utazi n'ubuhamya bwe, ni ibintu bikomeye. Rero nciye bugufi kandi Imana yawe kugirire neza mushumba. Murakoze. Imana nibikunda nzongera ngaruke.